ibihe byiza kuri mwese mukomeje kugira ubuzima bwiza ndetse aho muri hose hatandukanye nizere yuko mukomeje kubaho neza kandi mu buzima mwifuza umwanya nk'uyu nguyu rero tugarutse muri cya kiganiro tubasobanuramo amazina twizere yuko tugiye kubana kandi namwe mukaba aba mbere bakora subscribe like kugira ngo mutwereke ko turi kumwe kandi n'iby'agaciro gakomeye kuri twe uyu munsi rero izina twabakoreyeho twabakoreye ku izina Jovia ni izina rihabwa umwana w'umukobwa ifite inkomoko mu rurimi rw'ikilatini rikaba risobanura kwishima hari naho usanga risobanura imana ni inyampuhwe Jovia ni umunyakuri uko asa imbere ni nako asa inyuma ni nako asa ku mutima kandi ahorana udushya twinshi yoroshya ubuzima ahora areba imana yakwigira ku bandi kugira ngo azivange n'izo yifitemo agira icyo ageza kuri sosiyete abayemo ayiteze imbere ndetse babeho mu buzima bwiza bufite intego Jovia amenya kurata ibyo yagezeho biba bimuteye ishema kumva afite ijambo yabwira abandi Jovia ni umunyamwete aritanga azi guhanga udushya ni umuyobozi kandi iyo bibaye ngombwa aranabisaba kubera impamvu iyo ari mu myanya y'ubuyobozi akora neza akagera ku iterambere ndetse akuzuza n'ubunyamwuga bwe Jovia ni umuntu udatinda ku bintu rimwe ashobora kubitangira n'abirangize akabihereza undi ngo abisoze atitaye ku nshingano zamurebaga kuko aba yumva nimba ibintu atabishoboye cyangwa adafite umwanya wo kubikora hari undi ugomba kubikora akunda gutembera ashaka kumenya udushya akishimira kurya umusaruro w'ibyo yagezeho Jovia arambirwa vuba bigatuma ahindura akazi agahindura imishinga yatangiye rimwe na rimwe agahindura n'abakunzi mu rukundo hari igihe biba ngombwa nabwo yabona utamwitayeho utamuha umwanya iyo mukundana akaba yagusiga agashaka undi uzamutetesha Jovia akunda abahungu gusa ahitamo vuba iyo mukundana ntiyapfa kukubabaza iyo ari wowe yahaye umutima we akunda ubuzima buhenze yumva ari urenze mu byo arimo iyo umubeshye cyangwa umubabaje nawe arakubabaza mu byo arimo byose gusa iyo umwubashye nawe arakubaha ndabashimiye rero mukomeze kubaho neza kandi mu buzima mwifuza kandi ibyo mwifuza kugeraho mukomeze kubironka mbifuriza amahirwe ndetse n'umugisha reka tuzasubira ubutaha mukomeze kugira ibihe byiza nitwa Nshuti Jacques ndabakunda cyane